nanone zindi nka gahunda y'ubwisungane mu kwivuza mituweli twese tuzi, aho leta yishyurira abageze mu zabukuru batishoboye ubwisungane mu kwivuza kugira ngo babashe kwivuza nta kiguzi. Hari na gahunda y'ubwiteganyirize bw'izabukuru, aho guhera muri uyu mwaka turimo leta yazamuye amafaranga ya pension cyane cyane kubahabwaga makeya. Hanavuzwe na gahunda ya ejo heza yashyizweho ifasha abanyarwanda b'ingeri zose guteganyiriza izabukuru. Nagira ngo mbonereho umwanya nshimire abanyarwanda bose bitabiriye gahunda. Turaboneraho kandi gukomeza gushishikariza n'abandi ndetse n'abamaze kwigeramo kugira ngo mukomeze mwitabire kwizigama muri ejo heza, kuko ni uburyo bwiza leta yashyizeho bwo guteganyiriza ejo hazaza, yo guteganyiriza izabukuru. Kugera ku iterambere twifuza biradusaba kuzamura uruhare rw'abageze mu zabukuru mu kubaka igihugu, kandi nk'uko ubahagarariye amaze kubivuga, baracyafite ubushake kandi bafite n'ubushobozi bwo gukomeza kugira uruhare mu iterambere ry'igihugu. Bumwe mu buryo bw'ingenzi ni ukubatega amatwi kugira ngo babashe gutanga inama ari mu miryango yabo ariko ndetse n'aho batuye, kugira ngo bafashe mu bitekerezo bifasha abakiri bato kwita ku murimo no gusigasira ibyagezweho. Turashimira abageze mu zabukuru bakomeza kugira uruhare mu kubaka igihugu mu mbaraga bafite. Mumfashe tubashimire. Turashimira kandi abantu bose bagira icyo bigomwa buri munsi bagafasha abageze mu zabukuru, cyane cyane abatishoboye. Mboneyeho kandi gushishikariza abagize umuryango nyarwanda kurushaho kwita ku bageze mu zabukuru, kuko aho tugeze tubikesha imbaraga zabo. Nibo batureze, bagira uruhare mu kuduha ibyo dufite ubu, natwe turusheho kubitaho mu gihe hari ibyo batakwiha kubera imbaraga nke. Mu gihe twizihiza uyu munsi ngarukamwaka w'abageze mu zabukuru, ari twe turi hano n'abandi bari ahandi hirya no hino mu gihugu, uyu ni umwanya wo kureba ibyo leta yacu imaze kugeraho muri gahunda yo guteza imbere imibereho myiza y'abanyarwanda, by'umwihariko abageze mu zabukuru, kugira ngo bidufashe gukomeza ingamba zo kurinda no gukemura ibibazo bikigaragara. Bayobozi turi kumwe, baturage twafatanije kwizihiza uyu munsi, mu gusoza ndongera kubashimira mbabwira nti twite ku bageze mu zabukuru, dutegura ahazaza heza h'abakiri bato, kandi niyo nkingi mu iterambere rirambye. Murakoze, mugira amahoro. Ibyo u Rwanda rwagezeho nawe
ngejejeho nawabisenya ndeba oya nawe nawasenya umubano u Rwanda n'amahanga yewe ndebera oya nawe nawasenya ishoramari we oya nawe oya nawe oya nawe